Iki ngenda mufite umwavoka wanjye, nakubwiye ko nta wundi muntu ndi uri bumvugire. Njye mfite umwavoka wanjye, njye baza umwavoka wanjye, urumva arabisobanura neza, sibyo? Zana umwavoka turebe. Oya. Sawa, cyakoze ndumiwe pe. Umwavoka ni uyu nguyu pe. Njye ndumiwe. None se uyu ni umwavoka? Uyu niwe mwavoka ujya unaburanira. Ah, none se bimeze bite de? Bimeze neza. Urakomeye? Yego. Shaka tuburanye hashize igihe. Uzi ko wanyanze? Ah, ntabwo nakwanga n'ubuzima bw'i Kigali wa muntu we. Ubuzima bw'i Kigali buba bumeze nabi. Umuntu utetse, yego. Mba ntetse udushyimbo nyine, mba mbona ibintu byambanye ibibazo. Yego. Wagize ngo si ikibazo wa muntu, ariko sha nari mukumbuye. Koko se, ariko chéri Nawe nawe. ariko ibintu by'i Kigali umuntu aba yihugiyeho. Aha niko bigenda nyine. Noneho n'amazi ndabona nshiranye. Ujye kuvoma. Reba ngo byihore, ntabwo nagukoresha chéri. Ariko ntacyo, kandi ibiceri by'i Kigali kubibona n'amazi. Ariko chéri nawe ntukajye. Byabaye danger wa muntu we, jya ubyihorera. Numva mu nda byanze kabisa. Rero ukajyana uwo mukasi kwera yo gutera umujama wanjye isafuriya. Yo bro. Ah. Imeze bite? Salamu bro. Waramutse neza. Ni amahoro. Wamara se ufite icyaha agiye kwinyasobora mwana? Ewana, ndabona yansuye, yatejemo. Ndabona ari sawa. Yatejemo rwose. Ese imeze bite? Ewana, ndaho ndakomeye. Ntacyo ndi gushaka. Yego. Kuje gutera isafuriya man mu muniga wanjye. Isafuriya ese ko nari nsigaranye isafuriya imwe yo gutekamo? Gushaka Bro. guteka bya bijumba man, ubu tuvugana. Ubu nibwo ugiye kubiteka? Yego man. Warabitindije wari. Ukuri mbabarira kabisa. Usanga byarapfuye. Ah man. Man, urahita ukangarura ariko. Yewe, ubizi se ko man mpita nkozaho? Uhita ukangarura man, niko mfite konyine, ndashaka kugatekamo utuboga. Ntari umusaza. Sawa, akira ebana kabisa, ugire vuba ntaribi. Ntari Reka papa. nanjye mbe nganira n'iki kidebe cyanjye. Thank you bro. Sawa. Ndaho ndakomeye, ariko nakurangaranye, batatwigiriye mu nzu, batatwigiriye mu nzu. Nta kibazo. Turebe uko ibintu bimeze hano mu nzu, nta kibazo. Mana, umutipe we katanzaniya isafuriya man, imeze bite? Kandi njye yayitindanye man, sa yampinduye tu. Man, se imeze bite? Ah bro, imeze bite? Ça va man? Amahoro. Ni amahoro. Kwambihirije man. Iki se, man? Kitazanye kagasitafu. Gusi akahe man? Kagasitafu, isafuriya man. Ariko noneho naruzi man, ariko se reka mubwire, ariko warasaze. Abantu b'abagabo bazajya bivuga amasambu, abandi bivuga imodoka bafite, abandi bivuge buri kimwe. Ko twabanye henshi, ibyo kari agasafuriya man. Nta safuriya mfite. Man, ko mbese man, man yakamuhaye mbabarire man, ko twabanye ahantu henshi man. Nta Bro, urabanye man, urabanye isafuriya yanjye man. Nta safuriya mfite. Man, ndatekera. Man, genda man, nta Ako safuriya. bro, Oya, so genda. nta kibazo man. Genda man, mujye mwivuga iby'abantu b'abagabo. Ndakurega abantu, ntabwo mbyemera. Ye baba we, ibi birakabije, ibishyimbo byanjye ntibyahira. Byahiye, ahubwo se ndateka mu kindi? Isafuriya yanjye narayitije umujyama ntayime, mwuka byarama. Ariko ndaza kumurega tu. Mwebo, mwaramutse neza. Yego. Nari mbazaniye ikirego rero. Kigenda gute? Natije isafuriya umuntu wanjye. Namubwira ngo aze kwingarurira, nawe aje kwinyaka ngo ayitekemo ibijumba. Dusezerana ko rwose ahita yigarura. None nagiye ejo bundi rwose arayinyima, aratsemba. Arambwira ngo nta safuriya namuhaye, mudugudu tubabarire rwose dukize, nawe ari hano turaturanye, ariko ndebe icyo ntekeramo rwose. Okay, njye ndumva ntabwo nagukiza wenyine, genda umuzane mubisubiremo, ubundi ufate umwanzuro. Muzane? Genda umuzane. Ariko se bite man? Urashaka icyo ubundi kumubona? Urumva. Oya, ni iki gihe? Yewe, umuyobozi arakuntumye, tugende rwose, ikirego ndanakigejeje ku muyobozi. Ikirego kimeze gute se? Kisafuriya yanjye naguhaye mama. Tugende, umuyobozi Ariko ubundi arakuntumye. umusafuriya Umuyobozi arakuntumye. undusha ubushobozi. Nta kibazo, tugende, umuyobozi tugende, nta arakuntumye. kibazo. Tugende. Tugende, nta kibazo. Kirangiye rwose. Abantu b'iki gihe mwagiye. Mwaramutse muyobozi. Umuyobozi rero nguyu wa wundi natije isafuriya yanjye, rero nakwibwirira. We aragatizwa tuwarete. Reka nkubwize ukuri, nta safuriya yigeze amara. Yewe, narayimuhaye pe, narayimuhaye. Yayimpaye ryari? Narayimuhaye. Okay, kumva ibyanyu ntabyo nzi. Reka ufite abagabo b'imuhanga bahari? By'abagabo ndabafite rwose. Ndabafite. Burya barabeshya. Bafite abagabo, ngenda bafite. Bari hehe? Ngenda ajya Bari hehe? kubazana, nta kibazo. Ehe, nimba ubafite Ngenda genda azana. ubazane. Ariko nawe azana abe. Nawe uzana abawe. Njye rwose isafuriya ntabwo nabyemera. Ntabwo njye Ntabwo kuzana abo bavoka banyu nze mfate umwanzuro. Uretse n'abavoka njye n'abagabo barahari bose. Ubazane. Nta kibazo ngenda ndajya kubazana rwose. Kandi uwo mfata ndamuca amande. Nta kibazo. Abona gutumye baguhagarariye bari hehe? Umuyobozi rwose abo bantu njye nabazanye dore ngaba barakwibwira uko byagenze. Byabaye bahari? Bari bahari rwose dore ngaba nabazanye. Njye ntabwo mbeshya. Isafuriya yanjye rwose nabwiriwe. Abo nagutumye baguhagarariye bari hehe? Umuyobozi rero jyewe njye nazanye umwavoka gusa. Niwe numva umpagije nta wundi muntu ngiye wamuhagarara. Umwavoka wenyine urumva kuko abo ngavuga bari abagabo. None se ko ari umugabo bagwane ni abagabo cyangwa ubwo uketse bari abagore? Ni abari bahari ariko babibonye. Nanjye mbwira nkwereke noneho umwavoka wanjye. Byagenze gute? Muyobozi rero njye nabonye uyu mutipe aza kureba isafuriya kuri uyu musheri wanjye nari namusuye nari mpari. Nari mpari yaraje arayireba anamusaba imbabazi yewe. Ni nanjye wabaye kumufasha ngo ayimuhereze. Aho ukuntu yayimwimye nibyo bintu byanyobeye. Mwebwe biba mwe muhari. Twari duhari rwose yaje kumutira isafuriya nanjye nari mari ndi kubyumva ndi mu nzu amutakira cyane ngo agiye guteka ibijumba nanjye ibintu byanyobeye nuko atayimugaruriye. Byaranyobeye rwose. Wowe byagenze gute? Uwo musore yaraje kuri botike ahantu ndi gucuruza agura ibijumba arangije arambwira ati nyamara ibyo bijumba nta safuriya rwose yo kubitekamo mfite. Ndamubwira ati wajya kwa Sekabanyana kariho bagira amasafuriya. Nuko arambwira ngo aragiye. Noneho mushubije mubajije ati se isafuriya y'abandi kutayigarura, arambwira ngo we afite umwavoka ngo urenze ngo nabikwibwirire rwose. Umwavoka wari he? Ariko njye reka nkubwire ni ukuri numva n'andi magambo navuga. Umwavoka wanjye ndamwizeye ku buryo utanabyumva. Urumva aburanira abantu benshi bagatsinda ntabwo wabyumva ntabwo. Urumva aburanira abantu benshi bagatsinda niyo waba unabesha ashobora guhita abigaruramo neza. Turabibona muzane turabibona. Muzane umwavoka. Muzane umwavoka. Akira rya wumve. Akira rya wumve. Nijya murekera ibyo gukina barimo abantu basanga baza bavuga gusa. Sawa cyakoze ndumiwe pe. Ndumiwe. None se mana yanjye wantabaye koko mana yanjye. Ibi ni ibiki koko? Uyu mwavoka ni iki? Uravuga icyo abavoka kuvuga. Uyu mwavoka araburanye neza. Muyobozi kizubanza ariko gitaramo umwavoka ni uyu nguyu utsinze. Twasangiye mu cyaro none muhoze isafuriya yajyanisha. Reka muyobo natwe tukubaze. Uyu mwavoka aravuga ngo arakubwira ngo isafuriya yajyanye ntimumbarize. Bitewe neza twakubwiye ibyabaye. Uyu mwavoka igikorwa n'ukuntu yabisobanura. Yumvishije yuko atsinze kuko uvuye mu kanwa. Iyo ni indambi. Ariko abayobozi b'ubu mwabanyobeye none wadutumye abagabo nabazanye n'abavoka nabazanye. Ufunze iki kivoka ugiye kugenda n'uyu nguyu n'umungani abayobozi umwavoka ni uyu nguyu. Iyi ni voka barya ntabwo ari voka iburana. Voka ni abantu baza bakaburanira umuntu ibintu bimeze. None yakuzaniye voka urimo urayirya ubusa mutane mwese nimuhanze ubwenge. Muhuje ubugoryi we. Genda nawe musafuriya musaza tuzane iyo voka yanyu. Umwavoka.